Kugona ni ikibazo gikomeye gikunze kwibasira benshi, by'umwihariko abakuze. Bibangamira cyane abo mu muryango, abo baryamanye, bikaba bishobora no gutuma uhera umwuka mu gihe usinziriye. Ibi ari byo bitera kuryama nabi, ukabyuka umutwe ukurya, bikaba byakurura indwara zikomeye z'umutima. Nubwo hari imiti itandukanye yamamazwa ko ivura kugona, si byiza kuyikoresha utaragana kwa muganga ngo usuzumwe neza. Niba nawe uri mu bagira icyo kibazo cyo kugona cyangwa se uwawe ukigira, dore uburyo busanzwe ashobora gukoresha akaba yakuraho icyo kibazo cyo kugona. Iyi ni Baba Official, ngiye mu bantu umunsi ku wundi, nitwa Nigwa Jeremy. Uburyo bwa mbere ushobora gukoresha wirinda ikibazo cyo kugona ni uguhindura uburyo waryamagamo. Niba uryama ugaramye, ni ukuvuga kuryama ureba hejuru, bituma ururimi rwawe no mu kanwa hawe hegerana cyane, bigasaba n'ifunze umuhogo, akaba aribyo bitera kugona cyane. Ushobora guhindura ukaryamira uruhande rumwe mu rwego rwo kwirinda iki kibazo cyo kugona. Uramutse udashoboye kuryamira uruhande rumwe, hari imisego yabugenewe ishobora kugufasha iki kibazo, ituma uryamira uruhande rumwe gusa. Niba ibi ubikoze ntibigire icyo bihindura, kugona kwawe bishobora kuba biterwa no kubura umwuka mu gihe usinziriye. Aha ushobora kuba wahita ugana kwa muganga. Uburyo bwa kabiri, irinde kunywa inzoga. Kunywa inzoga ni kimwe mu bintu bituma usinzira cyane, bigatuma imikaya yo mu muhogo wawe yirekura cyane, bikaba byatuma ugona cyane. Kuzinywa amasaha 4 cyangwa 5 mbere yo kuryama byongera kugona cyane. Niba usanzwe ufite iki kibazo, ni ngombwa kwirinda kunywa inzoga mbere yo kuryama. Uburyo bwa gatatu ni ukugira imigenzo myiza mbere yo kuryama. Imigenzo mibi mbere yo kuryama ishobora kugira ingaruka nk'izi nzoga, nk'uko abahanga babyerekana. Kumara amasaha menshi utaryama bivuze ko ujya kuryama urushye. Iyo uryamye urushye cyane, bitera imikaya kwirekura cyane, bityo ukagona. Niba urushye kandi cyane cyangwa umaze igihe kirekire utaryama, mbere yo kuryama ushobora kubanza koga umubiri wose, bishobora kukurinda kugona cyane. Ubundi buryo, ugomba kugabanya ibiro. Niba wariyongereye ibiro ugatangira kugona, birumvikana ko ariyo mpamvu yabiguteye, nta yindi. Icyagufasha, shaka uburyo ubigabanya. Gusa nubwo abantu babyibushye aribo bagona cyane, nyamara hari n'abato bagona. Bivuze ko kugabanya ibiro bifasha bamwe, atari bose. Mu gihe ubyibushye cyane, imikaya yo mu ijosi nayo yiyongera ubunini, bigatuma umwenge w'umuhogo uba muto, bishobora gutera kugona mu gihe usinziriye. Ubundi buryo bwagufasha kwirinda kugona ni ukunywa amazi cyangwa ibindi binyobwa bihagije mbere yo kuryama. Kunywa ibyo kunywa birimo n'amazi bishobora kugufasha guhagarika ikibazo cyo kugona. Amatembabuzi aba mu myanya y'ubuhumekero no mu mazuru arakomera cyane iyo umaze igihe kinini utanywa amazi. Ibi bishobora kongera ikibazo cyo kugona. Muri rusange, igitsina gore bagomba kunywa amazi litiro 2.5 ku munsi, aha habariwemo n'ibindi binyobwa bakunda kunywa, naho abagabo bakanywa litiro 3.5. Uburyo bukurikiyeho ushobora kwifashisha mu buryo bwo guhagarika ikibazo cyo kugona cyane nijoro: sukura mu mazuru hawe aho umwuka uca. Niba ugira ikibazo cyo kugona gitewe no gufungana amazuru, kuhasukura neza bishobora kugufasha kwirinda kugona. Iyo mu mazuru hafunguye neza, bifasha umwuka gutambuka neza, bikakurinda iki kibazo cyo kugona. Mu gihe ufite ikibazo cyo gufungana mu mazuru, mbere yo kuryama ushobora koga amazi ashyushye, bizagufasha gufunguka neza ndetse bikurinde kugona uryamye. Uburyo bukurikiyeho, aribwo busa nk'ubwa nyuma: hindura imisego uryamaho. Ibitumuka mu cyumba ndetse no ku musego wawe bishobora kugutera kugona. Ni ngombwa guhindura amashuka, ugasukura mu cyumba uryamamo, ndetse ugahindura n'imisego kenshi gashoboka mu rwego rwo kwirinda ikibazo cyo kugona. Iyo umukungugu cyangwa utundi tuntu dutumuka turi mu musego tubaye twinshi, bishobora kugutera allergie no gufungana. Ibi kandi bishobora guterwa n'inyamaswa ziba mu nzu nk'ipusi cyangwa imbwa. Byose bishobora kugutera allergie no gufungana cyane, ibi bikaza gutera ikibazo cyo kugona. Ngushimiye amahitamo 100% uba wagize yo gukurikira ibiganiro bica kuri Baba Official. Nimba ibyo tuvuze uyu munsi hari icyo bigufashije, wabikunze, kora like, ukande share, usangize inshuti zawe. Kwizeye 100% ko uba wakoze subscribe. Ugira amahoro.